ubuzima bwawe n'usongere kuza umbwira udutiku dutiku umuntu arifata ngo ngo nusura ngo ndagira ubugira n'ukuzira nuko bambwira kabiri kangahe nde oya nge ndumiwe cyose none nuko wowe wumva amagambo wumva amabwire sibyo nge ubwanjye ubyibuke nakubwiko no mfite amagambo menshi ngavuga numve nge nagerageje vuga ibikugenze ubundi ni biki bikugenye nyumba wanyumvishe vuga ibintu bikozanya he wanje ibintu uravuga iki ariko none se nije ariko ako kutishimye sha sha eh ngo Go? Oya, mwimbwira byo ntago bishoboka na imyenda yabo yeheze. Oya. Afande ntago ari byo ibintu muri kumbwira muri shuwa mu Oya, ntago bishoboka. Imyenda se mwayisanze he? Kumugezi? Allah akbar. Uso bibaho. Oya, afande, nge ntago ndi gusobanukirwa neza. Mushobora kuba wenda mwibeshe. Ntago. Afande. Sine ntago bishoboka, ntago bishoboka. Papa, I say, now, Mushiri wanjye kandi ufite umugabo umushiri ufite n'umugabo
Nese bitwaye. Bitwaye kikubu kugira umugabo kagira nesha. Uriya nyiri Nese uramuzi neza. Shiwaje. Nyine muraziranye neza. Zamenye. Ngoso ushatse kuvuga iki? Uriya musore nzakubwiye uzamenya ibyo. Ntabwo uzi ibyo urimo neza. Ariko se kuri umucuruzi ukaba ucuruza botike ugomba kumenya abaza kuguhahira ukamenya ko bakwishyuye. Baranaho muri karitsiye reka tuba twariganye. Mba ndimo ndakubwira hari igihe waba uri mushyashya muri karitsiye utabazi. Aba ndimo ndakubwira nyine byabo ukanazamumenya. Ushaka kuba ufite n'amagambo. Oya bavuga ko n'ubundi abacuruzi tugira amagambo ntaribi nta kibazo. Cyangwa nawe warankunze. Oya. Niba ari ibyo nakubwira ukaba utangiye kumva. Oya. Magambo ntabwo nzongera mu mbabare. Sawa. Ariko se sha. Uraho shanyire? Meze bitesha. Kandi se nanone ugarutse kwiba muri karitsiye. Hako ubujura bwawe shaho. Ningira ukubwira se. None se hari uwo nimbwira se wowe mujura tugira muri karitsiye. Ubu uri muri arangaranga ahantu hose uri muri urazunguza amaso urashaka kongera kwiba. Ariko ngendewa. Urabona nge nawe dusa? Ahubwo se ngiye nasa n'umujura, ngende sa n'umujura, urabona ngende nasa n'umujura.
ariko reba ukunuzi ntago byakunda ko dusa ntago none se gena sa numujuru ako ko numva ufite ubuntu bw'ubugambo ariko shaho reka nkubaze ibintu wigize byo kwibakaritsiye yose ukabarayo warayogosha eh shaho wazabirete ami ihene zanjye warazibye urashaka no kongera kwiba abaturage ariko reka nkubwire mama urambwira iki se kunsanze hano hari gahunda nafitanye nawe ngese yaregunga uburenda kwiba sinkuzi se kumbona ufite ubuntu bw'ubugambo bwishye ubuntu evuga ubugambo kuko we ahanga karitsiye yose ntikuzi ntikuzi iyi karitsiye yose ntago tukuzi ko ari wowe mujura utwiba ahanga watuyogoje ariko sha ngiye nyumva none se reka nkubwire umuntu ntabwo amenyekana mu bibi gusa ndazwi nyine baranzi kuko ariho ntuye noneho yibaze yuko wamenyekanye mu bibi rero ubujura gusa ahanga buri muntu wese n'umwana uvutse arakuzi baranzi nyine kuko ariho ntuye kandi nzwi mu byiza kuko uri umujura rero ahubwo wowe ubwo bugambuzanye we muri iki gitondo sinzi icyo none se ndabeshya ntago wiba ubahanga huhaga ahanga se ni wawe ngusanzi wawe noneho mbwira niba udafite gahunda yo kugabanya ubugambo nzakwemeza uwo unyemeza se nse umujura yemeza umuntu w'umugabo gute na kwemeza nka guhanagura fresh bya danje hanaguza iki se wowe amateka kuri wowe wowe umujura ahubwo reka nkubwire no mwihanangirize muri ikaritsiye nushaka kugenda gake kuko twarakumenyerega wowe twarakumenye ariko uri mushyashye na ndi mushyashye na ha none se aho wiba ntago aho usanzwe wiba ntago utekereza ko muri ikaritsiye ari wowe umuntu w'umunyabwenge ufite ubuntu bw'ubugambo ubuntu bw'ubugambo nuko ari jye wayogoje cyane cyo ko reka nkubwire gabanya ubujura bwawe kandi twiyamye muri karitsiye yawe gabanya ubwo bugo aya genda zaguye mu kira bya danda ako se urabona uri bugaho gute kuko nta kantu ufata nturya ntunywa ibi bintu byo ubwo buzima bwo noneho ko mbona nandi giye kunza muri isukari biragenda bite kuko umwana wawe wakwihanganyuka mu gacyari mama ati urere ntacyo nshaka ndumva nta kintu na kimwe nshaka ukabyara ubu se ko bakubwira ngo haba wowe wakwibura ugapfa umugore niwe uri bukubuze kurya ejo n'ejo bundi aboneke usanga abonetse wowe warangiritse ubuzima bwawe butakiriho biraba se bikumariye iki biraba bigufashije iki genda abona ibintu urimo rwose ntazi ibyo ari byo ariko ubundi mama reka ngire icyo nkwibariza kandi umbwize ukuri urabizi ndakubaha ndagukunda nk'umubyeyi wanjye ariko nanone ntabwo nyobewe amanyanga wagiye ukora amanyanga yose wagiye ubamo ni iki tuza mbaze nkubwire sindi kugushinja kuko nta gihamya namba naba mfite sibyo genda shaka umbwize ukuri mu by'ukuri Gatarina ibi bintu biri kumubaho ntabwo waba ubyihishe inyuma ko nzi ko hari utunyanga wagiye gukora ngiye n'icyo kiramwishe ariko se ubu ngubu ibi ni ibiki koko kuko njye simbyumva ubu se Gatarina ntabwo yabuze ndi muri uru rugo namaze kubasaba imbabazi twiyunze tubanye neza nta kibazo dufite kuki ukomeza kuntekeye ngo ngarure inyuma uzura kabuze uzane ibiki njye ni impamvu ngomba kugukeka reba uriya muhungu mwazanye ubushize hano umbwira ngo amufitiye umwana ngo sinzi neza kugarura ibyahise ibyo byarabaye byarahise byararangiye twemeranya ko tubabarirana nose uri kuzura kabuze ngo bigende gute rega mama njye nabuze gihamya nabuze uko mbigenza nose kubura gihamya byawe bivuga yuko njyewe noneho bizajya biba byose kubera yuko byabaye nkabasaba imbabazi ariko uziko ariko ari njyewe wisuzuguje imbere yanyu uziko ari njyewe wisuzuguje imbere yanyu ubu kizajya kiba mu rugo rwawe buri gihe bizajya bihita bifata ko ari njye wagikoze mbabare kuba nkuketse ariko rero oya n'imyemerere rwose yacu itubuza gukeka urakeka se urakeke n'ubundi byatangiye umbwira ngo ntabwo umukunda sinzi ibingungo nose gukeka se umurozi ngo ni umuki ni indaya ari indaya ariko twarabivuze turabirangiza none dore no atangiye no kugaragaza ibimenyetso atangiye kugenda adasezeye ubwo byo byose bize binyitirira wapa waramutseho yego meze mutese wape mana habaye iki se kandi
Imana chaka mugaba nyiriye ne yanyibye. Wa mujura se? Nyiriye ne wa mujura wa undi wanyibye ha? Wa mujura shana ne wa ya. Nica ko she twedo ndi kugenda gutyo. Ubuye nawe yakwibye se? Ariko rero reka nkubwire. Nawe ugira ikibazo. Ni umujura ubana n'umujura kandi ubizi ko ari umujura. Ako no kubera mukuna nabuze uko mbigenza. Kandi dore mpuye nawe dore hano haruguru. Murahuye se? Ariko yakasatye. Murahuye? Turahuye rwose. Afite iki? Urebye arafite gusa yanyikanze yambonye arikanga ariko nta bintu byinshi. Tugere ijya kumenyereka se man. Ariko hari giye twamubona yende. Kanza mfata shaw mukobwa. Mezu te mama mutima. Nego kumbwe. Cyane. Sananje noko. Sako iko hajira. Sa wahora niki sha. Umuntu umuturanye urabona handi sinakubwiye ko mfite famu y'inka. Sha umuturanye w'impande y'ikiraro cyange sha. Arampamagara ambwe ni nkangira byaye. Ngo kandi nta mushumba numwe yigeze ahabona. Niyo mpamvu rendi kwirukanga. Ariko kubera wibyaza. Oya urumva inka nibi byaye. Akanyana kakaba kari mu kiraro kaba nta mushumba wo kugakuramo. Ngagire nibi nibi nubufasha gaha bwa mbere bwibanze nk'umushumba urumva ni ikibazo. Ndirakana yengoze sama wumve. Bakoze cyane shiri. Urumeze ute? Nemeze neza nawe ngukumbuye cyane. Oya birumvikana ntabwo uri kubeshya. Nawe ngukumbuye sana. Kwa yindutse cyane se. Akarenego nawe uri kumakera. Oya riga ngiye narakubwiye ngo ukimenyana nanjye. Ugomba guhinduka ndetse n'ubuzima bwawe bwose bugahinduka. No good. Umva se. Sha none se wari umumbuye ariko nanjye nani ngukumbuye. Nise wowe kuwabuze. Nani ngukumbuye nari nzi ko uyu munsi turi bubona nari ndibuze kukureba. Noneho mu gitondo naguhamagaye telefoni bakompoze. Byagenze bito wabigenje bite? Ah yari yakuzimanye? Ah okay birumvikana. Sha nyine niyo mpamvu nyine ndi kwahagira nta kindi kibazo nuko urabona inka nibi byaye kabura umushumba ni ikibazo gikomeye cyane sibyo uyu munsi nambaye neza eh nagubwiye ndi umukire ngewe hano ni nge nyiri kofi usha uri umunyamafaranga uke wa mukecu wanukaga mbwira ubusa cyaje cyaje cyesa no mopera wo mukara wacuyutse cyaje cyasa nagubwiye ndi ngende nagubwiye ndi wowe nimba uri kuvuga ko nyiri hene ari umugabo wawe ubu wagira gutya biramunanira rukumba ubwo ni test ni ikizamini ndi kumukoresha ndamubwira ni buri abana bato tubu hano ntaho ufite ndamubwira n'abana bato niba ushobora kuzamuka atangira kunuka cya kecu cyakubeshyiraga mama rega mama ngiye ntiwumve ko ndi kugushinja ariko rero ngomba no kugukeka kubera iki se Musa wibwira ko nje ute ibintu byo kumeza kunyika nibyo cyako kumenya impamvu yabyo. Nge nagusabye imbabazi ibyo nibyo nari ndimo byose ndabireka. Gute so wongera gukomeza kunshinja umugore wawe ariko barakuroze cyangwa ntabwo uri muzima mu mutwe. Niba narwaye uzambire nge nge kuvuza. Mama nge ndacyari mu rujijo nyi none se ko urujijo n'akazi kawe ntabwo nge bindeba. Ariko birakureba mama none se ko wagira ngo warinda. Mama wawe. Reka genda washi. Nese umukazana wanjye se ndo murinzi we. Nese sinakubwira. Arakubeshya. Urabona nje ngo ndo umujura. Arakubeshya. Ngo narakije ngiye kwiza inkuru. Njewe cyashaka ko nkiremera none gikintu nagiye fondation. Kibura ubwenge bwo kwikomeza. Gikomeza ngo kigarame ngo abane igitunga paka. Abantu babana duteranya bo bina nabo nyine. Nese rebi cyangwa mba ndiho nge ndikaritsi. Rebi. Bungiye munwa ngiye munka inkangira byaye amata n'ugiye kunywa amata n'umudubiko. Mashari y'abantu n'inana yabonye. Eh. Birwa banje ndaho ngufite umugabo. Ese umugabo suha? Ese umugabo n'ukwamara ipantaro abagore ko nibambara amapantaro. Shari. Weho rero sibyo? Wegenda mu rugo ngiye kumanza ndebe ibyo tungo. Nita nza nkurebe mu rugo sibyo? Shari baje. Shagusa nari ngukumbe ndaje ubimbwiye. Iki nahereye none hazajya kwakoma gato yo. Uzese umugazana wawe. Ntabwo gatoya unzukanye. Papa. Se yaza ugasere nari yanze kumunyereka ngo tutomaye amafaranga.
Ubeki yaka. Yakozana mu Gatarina ari. Gose ndahazi boss urabizi ngira ngo njye mwese ngiye. Yaka. Umvikane nibibe ya mikino yaba. Boss kuzi nagukinisha guko. Gatarina Gatarina zunda mu. Gatarina. Nyagatarina. Gatarina ya rwose Gatarina. Nyagatarina Nyagatarina ukuramo uwamubonye. Acha mu baza boss nyaka uribuka ko duhura ari wani. Nakwemeye ko nzaguha amafaranga. Rwose. Uri shuwa ko wamubonye. Uyu muhungu ni umusazi. Umuhungu nawe banza yagutumwe. Oya mama, maze nabwo ni umusazi. Yarakureka ndamuzi ni umukozi wanyu. Aha. Urabwo ndi umusazi. Ntusugiye mama. Ahantu ahantu hose babuze Gatarina niwe umubonye. Ndeswara, ndeswara. Ntusugiye waje se tukajyana aho bose mama. Nta kibazo ngiye ariko hari hari ifu narinde gutunganya. Hari ifu nari ndi gutunganya umusazi nge yakubina niba yabonye Gatarina Nyagatarina nagira njye kumureba ngira nyirebe ifu yange magafaranga tutse bigusaba yakamba bari mbwizo Gatarina wamubonye ntago wamubonye Gatarina namubonye afite n'umwana ahana n'umwana bari kumwe acumbitse ahantu kukagure kagakene kagakene bese ubuzima bwaramucanze ni yarababaye cyane cyane kabisabaye runaka ngaho mbwira uransaba ngaho kugira ngo njyane none hari kuko ndashaka none se ko mutari kugenda ngo mugende mujye kureba ko ngewe namwemereye amafaranga nabanza mbwire tutaza gupfuza bose umirundi n'ubagatari na Nanjye nyimo tubazo nari mfite rwose. Aha. Hajemo namafaranga. Yakoze kugirango bigende neza. Nimuri shuba ibyo uvuga. Sibyo? Ndi shuba rwose. Yewe ndaba ngo aya avance ibihumbi 70. Ya mbere rwose boss. Umva kumvikana ikintu kimwe. Banza utuze. Nisanga umbeje. Ndabikwaka kandi urabizira. Boss urabizi ngira. Ntabwo turaziranye. Baziranye ngiye Bandisi, yes. Hanga, hanga, kariwanje.